uzabaza uzaperereza njewe ibiki mvugaho nge mvuga kuri Kristo havuga ku mwuka wera nkavuga ku kijuru nge ntago njye mvuga ku bintu habiri ntago ahita nahamagara aho muhamagara kiguhari no ukuri sa muri yewe yasu muhamagaro wanjye birare no muhamagaro wo kumana singiro wo kuvuga abantu buryo no no ukuri sa buriya yebo buwe no bana nabivuze naba naravuze Yesu nkamuvuga neza kuzi muvuga neza kandi ko nkomeje no kumuvuga nkajya no kuvuga ku by'umugabo wanjye yavuze ubwo cyo bwo butumwa naba narabukuye naba naravuze ijambo nkavuga ubugambo. Yes, reka mfate uno mwanya ntongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Boneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu, ariko kandi mboneraho no gukomeza kubifuriza umugoroba mwiza. Kuva mu minsi ishize ngira ngo ni inkuru igiye kumara igihe kingana n'ibyumweru bibiri, na makuru avuga ku muryango witwa Mama Charlene ndetse na Papa Charlene, dore ko nyuma y'imyaka myinshi uyu mugore yakunze kujya hirya no hino mu bitangazamakuru binyuranye yewe no mu nsengero, dore ko ari n'umuvugabutumwa ukomeye cyane. Avuga ko umugabo we atarashobotse, avuga ko umugabo we atamukoye, umugabo we yihakanye abana, umugabo we yahoraga mukubita akajya kurya za brusheti, bo basigaye mu rugo we n'abana bashonje batari akaza turi mibi. Ni byinshi yavuze mu by'ukuri tutasubiramo muri kano kanya ngo tubirangize, ariko kandi abagiye bakurikirana uno mpasiteri ukomeye cyane ngira ngo muzi uburyo yandagajemo uwahoze ari umugabo we. Umugabo we muri icyo gihe cyose ntago yigeze avuga, nta nubwo yigeze ajya mu bitangazamakuru, ariko nanone nyuma yaho ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera byatumye uyu mugabo nawe atangira kujya muri bimwe mu bitangazamakuru byano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse avuga ukuri kose anashyira hanze impapuro zigaragaza ko yakoye uyu mugore, ko kandi iby'uyu mugore yahereye kera amusebyamo hirya no hino mu nsengero cyari ikinyoma gikomeye cyane ndetse no kumuharabika. Kuri ubu ngubu rero ntabwo twe tugiye kugaruka ku bijyanye n'umubano wabo ndetse n'amateka yabo yewe n'inkuru zabo zinyuranye zikomeje kugenda zisakara mu bitangazamakuru, ahubwo twe tugiye kugaruka ku gitekerezo twahawe n'umwe mu baturanyi babo bari baturanye wanakurikiranye ibyabo byose kuva babanye kugeza batandukanye, dore ko ngo bari banatuye Nyakabanda nk'uko byose turaza kuba tubigarukaho muri ano makuru yacu. Ariko kandi nkwibutsa ko usibye n'aya makuru avuga kuri aba bombi, twe tukugezaho n'andi atandukanye aho twibanda hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, siporo, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi utasanga handi. Gukomeza kubana natwe rero nabyo biroroshye cyane, ureba aho hasi handitse subscribe kugira ngo ujye ube uwa mbere mu kubona ya makuru utasanga handi, kandi ya makuru abazira ibihuha. Tudatinze reka tugaruke kuri aya makuru anavuguruza ibyo mwari mumaze imyaka n'imyaniko mwumva mubwiwe n'uyu mupasiteri Mama Charlene. Tudatinze reka tubanze tunyuremo gato ku bijyanye n'iyi nkuru, dore ko benshi batazi aho biva naho bijya. Ubusanzwe rero nk'uko uyu mugabo yanabyitangarije, yavuze ko yakundanye n'uyu mudamu kuva kera bakiri batoya, biza kugeraho uyu mugabo ajya hanze gato mu bijyanye n'akazi amara y'imyaka ibiri, agarutse aza kubana n'uyu mugore dore ko yamukundaga, ndetse ngo abikoze mu gihe cya vuba kugira ngo batamumutwara, hanyuma mu kubana baje kwibaruka birumvikana. Ariko kandi ngo uyu mugabo abibaze neza asanga uyu mwana ntagaruwe, dore ko yari yabaze asanga ngo uyu mugore yaba yaratwise uyu mugabo akiri hanze, ntago byarangiriye aho ngaho ngo umwana yavutse afite ubumuga. Umugabo avuga ko umuryango wabo nta muntu ufite ubumuga wigeze ugaragaramo, ndetse bajya kwa muganga DNA nazo zigaragaza ko uyu mwana ataruwe. Ni muri icyo gihe rero nibwo ibibazo bisa naho byatangiye kugenda biza mu muryango, ariko ku mwana wa gatatu ho byaje kusubira rudubi, kuko nibwo umugore noneho yatangiye kugenda avuga hirya no hino ku mugabo adashobotse, ngo yamuhaye amategeko ni mugenga umugore we agendera ku mategeko y'Imana, avuga ko atagomba kwambara amapantaro, imisatsi n'ibindi, nyamara ngo umugabo we abimutegeka n'ibindi byinshi.
noneho ku mwana wa gatanu ho bisubira rudubi umugore avuga ko agomba gukomeza kubyara umugabo abyanze biba ngombwa noneho ko batandukana ngira ngo ni story ndende abakomeje kugenda bayikurikirana ngira ngo muzi byinshi no kuturusha cyane ko twe ibi turimo tubabwira ni iby'umugabo we yitangarije kuri ubu ngubu rero uyu ni umuturanyi wabo wivugira ko bari baturanye ndetse ko yakurikiranye ibijyanye n'urugendo rwabo kuva babanye kugera batandukanye aravuga ko ngo umugabo kuva yamenya ko umwana atari uwe ngo yabibajije umugore hanyuma ngo umugore ako kanya nyuma yo kumara kumva ko umugabo akomeje gushidikanya kuri uwo mwana ngo yahise ahindura isura ndetse ngo atangira guhinduka mu muryango kuva icyo gihe ngo yatangiye kujya amwangisha inshuti uno mugore yangisha inshuti uno mugabo we ngakamwangisha ababyeyi abavandimwe yewe n'abana be avuga ko ngo umugabo we adashobotse ngo yanze abana ngo yirirwe bakubita akabirukankana mu mbuga ndetse ngo yarabihakanye n'ibindi byinshi uyu nguyu atashatse kurondora uyu muturanyi avuga ko ngo uyu mugore yakoresheje ubumuga bw'uwo mwana bari barabyaye nk'iturufu yo kuvuga ko umugabo we atamukunda kandi kadashobotse ngo icyo gihe rero ngo byaje noneho kugeraho biva mu rugo dore ko ngo uyu mugore yirwaga bibwira aho bari baturanye mu rugo yirwa amwangisha abana mu muryango mu nshuti n'abavandimwe n'ahandi yaje rero ngo kubivana noneho mu rugo abijyana mu rusengero dore ko uyu mugore ari n'umupasiteri ukomeye uvuga ko yasizwe amavuta n'Imana ari umuntu ngo Imana igiye kuzakorera ibitangaza n'ibindi bitandukanye rimwe rero uyu muturanyi nk'uko akomeza bitangaza ngo uyu mugabo yagiye gusengera mu rusengero hanyuma ngo uyu mugore ataha mu baturanyi hose avuga ko umugabo yamusanze mu rusengero noneho akamukubitirayo avuga ko umugabo badashobotse ngo agomba kwaka gatanya icyo gihe ngo byabaye ngombwa ko bitabaza abaturanyi ariko icyo gihe ngo ahubwo kugira ngo abaturanyi babunge bahindutse abanzi b'umuryango byarenze rero umugabo biba ngombwa ko umugabo yiyambaza abapasiteri n'inshuti n'umuryango ariko nabwo ngo birananirana uyu muturanyi akavuga ko ngo umugore atarashobotse kuko ngo umugabo baramuzi yari umugabo ngo witonda ndetse ko ngo Claude nta katagize ngabane neza n'umugore we ariko ngo umugore arabyanga ndetse ngakomeza kuba ibamba niko kwemera ko batandukana imbere y'amategeko uyu muturanyi wabo agakomeza asaba ko ahubwe ngo itangazamakuru ryavugana n'abapasiteri ngo nibwo amakuru yajya ahagaragara kandi yukuri uzabazuzaperereze njewe ibikivuga ko nge mvuga kuri Kristo havuga ku mwuka wera nkavuga ku ijuru nge ntago njye mvuga ku bintu nka biriya ntabwo ahita nahamagara aho muhamagara kiguhari ni ukuri se buriya yewe yasi umuhamagaro wanjye birari ni ukuri wo kumana singira wo kuvuga abantu buryo ni ukuri se buriya yewe ubuwe nubona nabivuze naba naravuze Yesu kamuvuga neza ukuzi muvuga neza kandi ko nkomeje no kumuvuga nkajya no kuvuga ku by'umugabo wanjye yavuze ubwo se ubwo butumwa naba narabukuye naba naravuze ijambo nkavuga ubugambo abana banjye twabaye mu bihe by'ubukene umunsi umwe umwana wanjye arambwira ati mama atuzi ko kuva nabaho ntaranywa fata ese koko uzi kubona umugabo ajya mu kabari ati munzanire fata eshatu bakazizana munzanire na brushete eshatu bakazizana nabari niwe mvuga nta soni afite afite abana aho simpfe no gutumiza fanta nta n'ifu y'igikomagura simpfe no gutumiza fanta nta n'agashyushya azi kugurira abana ngo banywe ayo mazi y'icyayi agafata brushete akayirya ntabwo bafite akayirenzaho fanta agafata brushete akabiri akayirya akarenzaho fanta agafata brushete ya gatatu akayirya akarenzaho fanta hanyuma yataha agataha ari gutura umubu niko avuga yahaze agasanga umugore n'abana ariko ko abagore barushye kandi uwo mugore ngo urashaka ko aguhindukirira ama
uwo mugore ngo naguterera ipasa abagore barumiwe mureke mbabwire ariye brushete kandi we mu rugo ntaheruka no kugura inusu y'inyama aratinyutse yasamiye inyama arariye indara yujuje nafata rujuje atashye ari gutura umubu abana n'umugore barimo nuwo nabari imana yantumyeho udafite iminsi yo kubaho uziko nabarashobora kujya kwipimisha sida agasanga yaranduye bingaye nguko rero ngira ngo murumva yuko nabaturanyi bakomeje kugenda batangaza amakuru y'ukuri ariko kandi nubwo umugabo amazi iminsi ajya mu bitangaza makuru ndetse atanga amakuru anyuranye kubijyanye n'urugo rwabo ndetse n'uburyo umugore yakunze kujya mubeshyira hirya no hino umugabo akicecekera ndagira ngo umenyeshe ko umugore we nta kintu ashaka kuvuga kubijyanye n'aya makuru dore ko yanatangarije abanyamakuru ko nta kintu yavuga kubijyanye n'umubano wabo n'umugabo we kuko ntiyemera ko uyu ari umugabo we ndetse amwihakana hose nk'uko mwakomeje kugenda mubikurikirana hirya no hino ngira ngo rero ibijyanye n'umubano waba bombi byo nibirebire turakomeza kugenda natwe tubagezaho byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa n'impande zombi ariko kandi namwe ubwanyu mukomeza kudusigira ibitekerezo byanyu by'umwihariko kubakurikiranye ino nkuru yose kuva itangiye naho igeze ubu ngubu naho nge nk'ibisanzwe rero ndagaruka mu kanya nkomeza nkugezaho n'andi makuru atandukanye gatanu kuri gatanu.